Anje amazina anje ni DrayCee ariko amazina nyakuri ni Charles Tuishime. Nkaba nkora musique abamba hano muri Dallas Texas ariko nkaba narapfutse aho ngaho mu Rwanda. Watangiye umuziki ryari DrayCee? Kuva kera nyiri umwana Evan natangiye kuremba muri korali ukagisanga nkora nk'ama remix y'indirimbo zo mu rusengero nkayahindura amajwi kandi noneho bakanayakoresha. Urumva natangiye kuva kera nkiri mutoya ariko natangiye kubikora professionnel nko muri 2012 nibwo natangiye ndi nk'umuproducer nkazankorera abantu mu muziki ariko nangiye bikajya bicamo gato gato nkakora imiziki yanjye ariko ubu ngubu urebye mfise ahantu hatunganyirizwa umuziki kandi imiziki yanjye yose niyo nyitunganya kandi mfise n'abandi nkorera kandi ari nyine n'abantu nasinye no muri lebo yanjye ubu nyine abantu ubu nyine ndi gukomeza sunika nyine imiziki iragenda fresh kabisa. Wavuye mu Rwanda mu wuhe mwaka? Ese uraho muri Amerika na famiye? Ubusanzwe uretse music ibindi wabukoreraho ni ibihe DrayCee? Navuye mu Rwanda mu 2009 muri September. Nyine urumva hano nigiye amashuri matoya kandi naho narangirije n'amashuri yisumbuye na university nayo irangirije hano. Ibya famiye byo nyine nazanye nyine na famiye yanjye ariko urumva mama na papa abandi barahunga baracyaraho mu Rwanda. Ngiri mu Rwanda aho ngaho ngiri muri Chonkome nari mfise group irimo abagenzi banjye urebye muziki niho nayitangiriye. Twakoraga ikintu cyitwa boom cyabaga nyine buri cyumweru kikaba Saturday nyine ninjoro aho abanyeshuri baza nyine tugakora boom nabo twakoraga performance kandi nyine na groupe yacu twari ababyinnyi urumva muzika aho ngaho urebye niho yatangiriye ariko ngeza muri Amerika niho ibi production na kuririmba no kurapa byose niho byatangiriye. Uririmbiye njyana? Eba njyewe urebye navuga afrobeat cyangwa afropop ariko nk'abahanzi nkorana n'abantu muri Amerika bo bakora za ndirimbo za trap mu Rwanda numva bita ngo ni indirimbo z'umujinya. Rero izo ngizo ni nazo nzi gutunganya byahatara ahubwo nko muri production izo ngizo nizo usanga nibandaho mu gutunganya kubera nyine isoko ry'inani niryo nizo ndirimbo baba bakeneye ariko nyine umuziki wanjye ewa ni afrobeat kabisa na kazuke ukuntu ndabivanga. Indirimbo yawe uri mwiza haba turn up music haba tonight haba ijoro ryose ni indirimbo zishimiwe aha mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Izi ndirimbo ubuhanga wazikoranye ni ubuhe DrayCee? Icyo ni ikibazo cyiza urebye njyewe uburyo nkora music yanjye nshaka gukora ibintu bivanze afata injyana zigiye zitandukanye nkazivangavanga niho nkora biti ukumva nyine iri original ukumva irimo akantu nyine gatandukanye n'izindi. Rero urebye aho ngaho nyine niho nazikoreye kugenda nyine ngerera nyine nkora experiment y'indirimbo zigiye zitandukanye urumva niyo turn up the music uramutse yumvishe harimo urumva ni nka reggaeton ariko harimo n'aka afrobeat gato kandi noneho hari na trap gatoya mo wumvise nka base yayo ni ya trap kandi no kurapa birimo no kurimba birimo urumva ni ibintu bigiye bivanze yageza kuvanga muzike nyine kugira ngo nkore ikintu kiri original. Urugendo rwawe rwa muzika ni uruhe mu Rwanda? Urabwira iki abakunzi bawe? Abakunzi banjye nyine no kugomeza bakora support ni mukomeze mu supporting kubera ubu ahubwo ariko ngiye gukomeza kuko nabonye feedback nziza kuko usanzwe wasanga nibanze muri production gusa ntajya nkora imiziki cyane ariko kubera nk'ama feedback mbona ku bafana banjye bituma ahubwo nkora kurushaho. Rero ni ugusohora indirimbo nyinshi cyane ahubwo hakomeza nyine nsunika kubera muziki ndayikunda y'abantu sinzi muziki indimo urebye n'inshuti zanjye bazizi usanga bari kunsunika byatari kuko iyo bigeze kuri muziki usanga ntabashaka kubikora ariko bakansunika nyine
gusa nyine ndabikora fresh ako naje umaze kubyumvamo no gukomeza nyine nsohora abafana nyine kugiye mukomeza mukore support. DrayCee waduishisho wa y'umuziki waho by'umwihariko na production kuko ari ukunze kubamo na music yo muri Africa by'umwihariko mu Rwanda wabaye. Urebye music yo mu Rwanda ahubwo ebani azitera imbere hatari urebye na nubwo ahubwo ndayumva niyo nge kubera nko mu club bafise abantu b'inshuti yanjye hari aba DJ imwe nari musanga nyine mbira umudije akayishyiramo ukabona nyine n'abanyamerika hano bayikunze kurebye kubera barayikunda kubera nyine ari ibintu afrobeat yatandukanye indirimbo z'inaha kuko inaha usanga byinshi izishi zose ni trap abahanzi bose bakora bazwi cyane ni trap naho n'abariya rero baririmba indirimbo zitari trap izo ngizo ntago bazikina mu maclub usanga nyine ari indirimbo wakumva muri resitora ahubwo navuga nk'indirimbo zigezweho hano cyane trap music urumva nyine harimo itandukaniro uretse ko naho mu Rwanda umvise trap music nari kugenda izamuka byatari urebye rero ahubwo mu Rwanda uhagaze neza kubera. Ni iki wasaba abakunzi b'umuziki by'umwihariko abahanzi aba producer babarizwa aha mu Rwanda kugira ngo bazamure umuziki n'ama wabahani yihe ugereranyije n'uko byifasha aho uherereye? Inama nabagira ni ugukomeza bakora neza kuko urabona nyine ebani ibyo bakora bimeze fresh nta kintu na kimwe nagayaho kandi nta n'icyo nakongeraho ugukomeza nyine bajye ba adoptinga nyine ukubona ukabona nk'indirimbo irasohotse ukabona ihita iba viral rero iyo ubonye ikintu nk'icyo indirimbo nyine iteye nk'uko ugomba kuyivanga gatoya ukayivana n'undi ndirimbo uri gukora kugira ngo kuko urumva aho ngaho niho music ibigeze so nyine iyo ubonye ni ugukora adopting iyo ubonye ibintu biri kugenda byivolvinga you have to adopt as a producer so iki ni cyo gukora nabwira abantu bakora music aho ngaho mu Rwanda. Uzagaruka mu Rwanda ryari? Eba ni vuba pe ako ntago nzi itariki nyayo ariko eba ni vuba kabisa. Byiza twari igihe kingana ute kugira ngo wenda n'abanyarwanda bakwitegure uzaze kubataramira? Ntago byatwara ntago byarenze umwaka ntago bishobora kurenza umwaka ako sindamenya amatariki yayo ariko eba nzaza kwera mu Rwanda hakumbuye kandi ni iwacu kandi niho nkomoka kandi naho nkunda urumva nk'uko n'ikinyarwanda ntabwo ndakibagirwa kandi urumva imyaka mbaye inaha abenshi usanga bagira inaha bagatangira kuzana ibyo kwiyemera nk'aho batavuga ururimi ariko njye ndagomeza nkasunika kubera aho ni iwacu kandi nzagaruka vuba kubera. Tugana ku musozo ni iki wabwira abakunzi bawe urabasaba iki urabwira abanyarwanda ni wowe butumwa bagenera? Abakunzi banjye ewa ndabakunda I love you guys, I love my fans. Eba, icyo nicyo nababwira kandi urumva no gukomeza bakora support nyine eba tukazamukana kandi nyine bagakora support. Turagushimiye.